Green P ari umuntu wavuze ngo arakwanga bya hatari. Ndakwanga. Ngaho ntubyiyumviye ko nta nyinya yakwereka, kandi ngo yaguhaye collabo cya gihe yakubazaga ngo Unkunda bingana iki? Ariko se koko Green, ubu uyu muntu ntabwo yakwinjaga? Ngaho nawe mbwira. Ariko Green, wajya ureka kwiraza i Nyanza. Umuntu wavuze ko azakubita grand frère wawe akanyafu ku kibuno ntumuzi? Inshuti zigabanyuka, abanzi biyongera, ubu ishusho ni kumiya. None se niki wakora ngo uhane uwo muntu? Sinanaguhana ukiri mu majya. Cyore uzamuhana ryari? Nzaguhana ugaruka. Ngo Nyagasana aguha impano buri munsi, ariko Ama impano yo kurabura barara ibyago. Nta kindi. Ama amaso yo gucoma sinjye zabo. Sigaho Green, sigaho, sigaho batakumva. Injegera. None se Green, ubundi kuzimiza nkaba mbona aba bana bari gushaka ukagufatana, ubundi byatangiye bite, man? Nisanze ndi muri sikoni nk'iyo makavela. Oya se kandi, oya se kandi. Muzima bukomeye, isezerano ntarabika iryera. Cyore ntaho wari ugeze se? Ikibindi kitagira ingata niko ntagaraga mu bandi. Ko hari ibyo bagushinjaga ariko? Marijuana. Yampaye nka data. Ibyo byabaye ryari ko numva ari amayobera? Kanibarize Meddy numve. N'amayobera, n'amayobera. Meddy, wagiye ureka kunkubitira mu gafuka? Ubu nta kindi wongeraho koko? Nimba umugabo. Turashize noneho. Wakoze ubukwe utaraba umugabo? Ubwo se bishoboka bite? Soma ibaruwa nkwandikiye. Iyo baruwa ko itarangeraho ariko? Ab'isi ndabazi. Ngaho ubaza ute se kandi? Umva, nzasenga Imana. Harya ngo urasenga? Ubu se wakwanga umuntu koko? Uwanga umwanzi. Aha reka nizere ko utazanga Mimi rwose. Urukundo rusa n'ingoyi. Gute se kandi? Nanjye nasaga n'imbohe. Aka kanya utangiye kwicuza koko? Iyo menya. Iyo umenya iki? Sinari kukwiha. Hama hamwe wumve rero, urwishigishiye ararusoma. Nakoze iki?